Firigo se ga nzi ko ngiye gufatamo akantu, nta kintu kirimo. Wa Divine, va hano mbesirera. Ibi ni firigo irimo ubusa gusa. Ariko byari birimo. Biki? Dodo. Ese byari birimo bijya? Nanjye sinzi. Ndebere. Dore kuva mu gitondo nibwo Na ka kajuice kanjye nashyizemo wakamwe. Kuva mu gitondo nibwo ngeze aha ngaha. Nyuma byawe wabitetemesheje nk'imbetezi gusa. None se ubu ngubu telekomande irimo, mbe nirebera n'agafilime aha ngaha. Iyi televiziyo kuva mu gitondo twaraye tuyicana yanga kwaka. Yanze kwaka kubera iki? Wasanga Ejo bundi nta muriro nabuze. yapfuye. Yapfuye utangije ejo bundi, utangiye kwica ibintu. Iyi televiziyo ya Umukobwa we ntabwo wishyashye, tuziye kwinywera juice yanjye yari hano mu gafirigo. Firigo irera wagira ngo umunsi ubu wayikoze nk'udutukura, yakoze udusuni twose ariko nta kintu kirimo. Ariko ngiye ku masoko. Inyota inyishe se ndabigenza ni kandi reba nawe na televiziyo ngo wayigwengeje, wayisinzirije. Turakomeza. Bitume rero ndebe ikintu ko nta kintu hano kirimo. Kaduhamagara. Hamagara nde? Umuhamagara mu buryo Ubu rero ubundi uje utangiye kumenyana n'abantu aho wajya ku muhanda. Uri kumbwira ngo televiziyo yapfuye ntatazi n'icyaha. Amaso wanga. Uri kumbwira ngo muri firigo nta kintu kirimo, ubundi mba nta kintu kirimo wanyweye amazi ntabwo uri. Amazi se, amazi kanywa nzoga. Unywa n'amazi ubwawe. Aha ngaha kajyanye waje unsobanurira kandi ushobora umenyera ibintu ntabwo ari sawa. Aho ngaho mbwira, wowe urambwira kunywa amazi, umufashe iki se? Ubwo waba icyo umfasha ntabwo umwe mugiye gutumiza, ugiye gutumiza amazi ra. Uretse ko wabyanze nyine nywa amazi. Nzanira amazi aramye ubuze no kumyambi zana amazi mwite ku mpaga umusore ureba nabigenza yazanye mu gikombe. God have mercy Ubu upon ni us. igikombe agiye kujarajara nk'agapusi, nta nubwo azi naho. Wanywereye muri iyi ubu se kumva nari. Genda umwana, aya mazi ni make. Ni mazima nayasizemo mu kanya ngiye kuyanywa. Ubanza harimo amazi kuko basigaye asuzugura. Kanze muhamagare cyangwa witahire, ndabona nta kintu uhora mu busa ngo ni amazi. Ariko yari ari. Uwo yashyize se? Kurema ntacyo cyari mu kabati. Mama yangu. Nibone byose tubareka n'imbeba ziyajyanyira, ni nzi ko nta mbeba zibamo. Uwanja wake kaingia sasa. Ko nari nayasizemo. Gemu ishaisha. Naona soko nala uloingia. Umutwe wawe harimo rupaca, harimo nyine mbona atari sérieux, cyangwa harimo ubwonko bwawe barabukorofye neza neza burundu, urangije bacomekamo capa. Ibitekerezo. Ayo mashaga n'ubushongo, ariko ubundi hambere wakoraga nawe wabigenza byaga bimeze bite nyine byongera? Njye sinavuga ngo uvuge gakeya, ako kajwi wagira ngo ni imbeba wagira ngo ni n'ubwagura, ntabwo ongera ijwi. Nase ko ariko mvuga. Ese reka rwidahiye, reka nkubwire rero, reka mumbaze no mu Kinyarwanda gatoya, sibyo? Reba ndaje wenda wasanga na juice yanjye yasangiye n'umuhungu. Njya numva hano ngo haza abahungu benshi, umunsi umwe nakwifatiye shenyoko. Ntabwo ari njye baba baje kureba. Baba baje kureba ndi hano ko nta mwana ngira? Baba baje kureba nde? Usanga baba baje kukureba. Ngiye bangeyo. Ugasanga udahari. Ngeze mfite iki nabaha? Ngiye inshuti yanjye ari wanazibona uziziza, nta nubwo zizangaza twaburiye hano, kandi hano bamaze kumbwira ko bamaze kuza n'abahungu babiri batandukanye, sibyo? Uwa mbere mukubwire kandi niramuka mufatanye nawe nzahita mumwica cyangwa muhite mucira urubanza. Uwa mbere ngo azambaye akagofero n'ikote ry'umukara n'ishati n'agakiriningi, si we? Kanze nigendere, ubwo ngubwo njyewe nzabugana nawe. Ndanagukumbuye. Kanguka umutima wateye poketi, ndagutekeye na bya biryo ukunda. N'akazi karahari. Yagiye. Banguka. Sawa. Ngo telefone. Hey, baby, bimeze bite se? Wari umeze neza ariko? Biragenda? Umeze neza? Nizere yuko ka kabosi kawe k'amabwa kagiye. Ubu ni njye nawe noneho ndakeka tugiye gukora ibintu bikomeye cyane. Nzanira rero ka kajuice. Kazane, kazane vuba vuba. Kazane, kazane. Telefone yawe siri? Telefone yawe nyine ndayishaka. Ariko ntabwo wasaze. Telefone yawe iri he? Yinyereke nyine. God have mercy upon us. Ariko nari nashyize. Nyine iri he? Ngeze aha ngaha telefone irabuze. Kandi bro, nicaye hano telefone. Nyine telefone igiye ko aribyo ndimo nkubaza. Telefone igiye. Ariko rero watangiye gucanganyikirwa wa None mukobwa. none telefone ko nari nayishyize aha ngaha? Umva rero sha, ubutaha ujye umenya God have mercy. uko biba bimeze. None se ndashaka kukubaza, iyi juice nta kibazo ufite muri wowe? Wajya ukama juice, uraza kunywa amazi nagusabye. Urama amazi arimo urama icupa ritari ikintu na kimwe kandi dukunda. Gira, gira, gira vuba, gira vuba. Barashize, nari nibagiwe yuko izo boss yari yazanye na nazinyweye. Hmm? Nari nibagiwe yuko izo boss yazanye nazinyweye. Twigire mu cyumba rero tugiye kubikora. God have mercy upon us. Ubuse sinambwiye ko yagiye i Musanze kuri telefone? Yagiye. None niba maze amasaha 2 agiye, njye ni vuba ari nk'inkoko ndahita ngaruka, ntabwo njya niba. Ikibazo mfite, ashobora guhita agaruka. Boss wawe ntanagaruka ndamukubita. Ubundi Ntambaza ndamuzi wanogeye. Boss wawe ko wambwiye ngo yagiye i Musanze aja Dey wise. kandi ari hano, urajya kureba? You are a woman. Uramisha ari uramisha wa mukobwa. Karame, karame. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Jesus! Wasinziriye se ku kanya nganga? Umenye twarakoraniye pe. Abwira ya wa munyendoga ahumaye kubera ko nta kintu kibereye wowe bwa kanya usinzira. None aka kanya wese uvaye? Usinziriye ute se? Ni gute usinzira? Kubera icyo ugonereza ni ukubera iki? Hano hantu nta nubwo hari kubona nawe uwo munsi y'ibihome y'ibihome kubera iki? None se amakuru? Umeze neza? Mbona akanya mvuye hano siko mbona ibintu bihindutse, birahengamye, iracuramye, irareba mu kirere, amaguru wawe. Hell no, man. What the fuck, man? Aya meza hari umuntu wari ugiye kuza kuyakora. Ayakora ate? Nanjye ubwanjye wayamaze kuyagira akajorite, turabizi, ndabizi. Ari kuzana tekinisiye akabikora, kandi none wowe wari ugiye kumuzana gute? Dey wise. Abo twari twavuganye. Unyura urugo se, wowe uri umugore wanjye wamesiye. Nyine igihe twahuye ngiye ku muhanda, arambwira ngo arayakora, akaze kuza kuguhamagara. Mwahuriye? Hariya ku muhanda. Twahuye yicuza atari umuntu mwahuye, kuko ngewe ameza ntabwo nta gahunda afite yo Oh kuyakoresha. my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Uwo muntu naza kuza aze kuyakora. Tumurira ameza cyane kikeri kibuze amazi yo kunywa. Nyine uwo muntu abanza aza. Umuti? Umuntu aza yakora. Ndayagura ate? Ariko ngewe nabizi. You are a Nyine njyewe nawe twari twavuganye kari buyakore ukamenya. Tuganire n'imbwa we rasiyo. Attention please. Oya, umatishije na sipagoro se basi. Oh, hell no, man. What the fuck? Amanuka cyangwa harimo umuntu. Stand up. Sinabivuze. Bimeze bite se? Sinabikubwiye, sinabikubwiye, yarakubwiye ati hano kaza gahunda. Nyuma y'aya mafaranga rero, ndakeka intebe namaze kuyikora, ubu nataha ubwo kandi tuzasubira. Bimeze bite se bose? Ni umutsima waraye ku isahani gahambye na bose wenda guhera. None bimeze bite ko unzirikira mu nzu nk'ihene? Njye nari nje gukora intebe, yari yambwiye ko firigo ifite ikibazo. Si no ko wakuzirikira, ahubwo wasanzwe wari wahishumitse, ku meza yawe. Nari ndimo ndakura amasuku hariya. Ukora amasuku wose, ukora amasuku gute hano? Uyu mukobwa yari yamaye ikiraka. Koga ubuheri, abandi bakoga inka mbese. Kuko iki wowe winjiramo hariya wageze hano ute? Kwanza ubundi sobanurira Divi. Aha hantu rero. Wageze hano ute? Divina rero, reka njye mbe ngiye. Cyangwa vuba vuba. Ariko Hano wahagabo ntabwo ugomba kuhava. Njye nari nje gukora amasuku mo hano. Uretse. Urambaze. Hano hepfo nturanye n'umuyobozi, muramukongeye gutsimbura ngo uragiye, ndamuhamagara uyu mwana mumusobanurire ubwo mwongerera mu nzira. Reka ngende, umwana w'umuyobozi we wamubwiye ko nari naje gukora ibintu bijyanye n'amateka. Iriya televiziyo ntabwo yambwiye ko yari yapfuye, mubwire ko agenda. We nta Umutekano. jambo mfitanye nawe, uyu muntu yaje hano gukora. Nyine yari yaje no kubikora. Ntabwo nari namugusobanuriye, nari nakubwatagamo k'amafuti kagenda kikuruza mu kibuno n'imbwa n'ibiha. Sinari nabikuwe, ntabwo wowe nta jambo mfite. Ngende, umuntu w'umukire. Kakiriwe mu kibuno, reka maze mubwire. Sinakubwiye ngo agahungu kigenda kikuruza mu kibuno, sibyo? Reka mbe ngiye, ubwo turasubira. Sinakubwiye inzu yanjye karayizi, wagira ngo ni ifuku igenda ifukura ifukura. Ngaho ndebe arahageze ati arahazi, arahazi. Ntahazi. Arahazi. Ngwino hano. Wa mugabo we, nakubwiye ko Bajye fadi. Agenda nk'umusuwisi uwo muntu urareba. Ari bobo. Mu nzu yanjye ubundi. Bajye none fabi nakubujije ngo nabyo. ntazagire umuntu uza wongera kwirukana. Wakora. Juice yanjye muyinyweye wasanga ariyo wari wakabikiye, niyo mpamvu. Bose wambabariye. Mu nzu yanjye kamarava ukamukubita hasi kabiri kangahe mu nzu yanjye izana imbwa nk'iziriya z'abahungu? Ntabwo nzishaka. Wari wambona nzana umukobwa hano? Ako bose wambabariye ko yari aje kunsura. Bose se ni ibiki? Gusa uriya muhungu wowe wanyubashye isi avuye he? Yavuye he? Ntabwo mbizi. Ntabwo muzi kandi muziranye. Dore inzu yanjye mwayigize nko mu gaseke karabaye. Undi baza yivugishwa nk'ururagi undi. Inzu zanjye ndazica. Umuntu navuga ndamukoraho akikariza umuntu ni No kumbabarira. Sinakubwiye n'abatekamitwe b'i Kigali. Ubundi wowe kupfukamye. Cyane. Genda nawe hariya mufatanye aho kamongo nawe mwangiriye inzu nk'agasiko gusanzwe. Ubwo se njye Usanzwe buziranye bubobo. Ndetse no kuba kijya ngo wapfukamisha. Ababarizwa n'imbere barahambiye. Gira pfukama aho ngaho. Se kuki ugiye kumpfukamisha nakoze? Pfukama aho ngaho wa gikobwa, ubundi wenda apfuye inzu yanjye ikaza. Ubwo iki? Hanze nitaba abakire banjye. Rega nanjye nubwo mukoresha mbafite abandi bakozi, sibyo? Natwe bakagiye kugikuba. Bubahe njyewe ibyo nkora nibyo yakora. Ese upfukamishije uzi icyo nkora njyewe? Bibaho ntabwo simbona uza gukora akazi. Wasanze umwana wa boss wawe. Namwe mwibaze bo uyu nguyu muzi? Ni inshuti yanjye. Inshuti yawe kabiri kangahe ari inshuti yawe? Ni inshuti yanjye nyine, twahuye gutya. Mumaranye igihe kingana iki ko Hano hano wujuje haranashyushye. Kuje vuba gashyuhirane n'iki hashyushye ahangaha ni Nta vandarateri mugira. Ni kwa susi uraza ubaza ibintu ahangaha wasanga n'iwanyu mwitara mu rugo. Wasanze umwana wa boss wawe utabizi. Amase mumaranye igihe kingana iki n'iyi Marine? Amezi angahe? 3. Hano amaze ane. Ubundi nguyu Ni inshuti yanjye. Mwese murebe utubuno. Yaje guhahira kuri botike yo mu Mwese rugo. utubuno nimuturebeshe mutuzane hano mwese ugire vuba vuba kandi simba. Watubabaye. Ariko kubera ko njyewe urankubita igihe nahereye napfukamye. Nshobora kuva aho ngaho kubera iki wowe wa musore inzu yanjye wowe? Utarankubita ariko. Byari akabuno karabisha hariya we uraramubuje gato ntukakidohe. Ariko wa mugabo ushaka iki? Wowe ko umubwira ngo urebeshe akabuno hariya ukaba undeba. Wihareba ariko wihareba. Tangira kumutegeka. Ariko ugize ngo atakoze hano yabura ahandi akora. Ngaho mujyane kwa nyoko. Ntarebe ndamujyanayo. Nyine reba hariya mvanze mbimba iki. Utankubita ariko kuba naje iwawe nibyo ariko uwo mugabo wasetse wakubise benshi kumva. We ndakubita uruye we ntaramuginga we ninde kuvuga ngo upfukamuke? Wipfukama. Ngwino hano. Abakozi rega mwabagize nk'akayorero kanyu. Ngwino hano, ngwino hano. Wihajya. Ngwino hano, ndabara gatanu ndiyizira mwese murareba ibintu ndi bubakorere. Ngwino hano kabiri, ngwino hano. Ariko kuko ungana gutyo uzi ko watubasha turi babiri kuba uri umubosi bivuze ko. Ngwino hano gatanu we vuge kanga, vuge kanga, vuge kanga. Wa mugabo we sinzi ikintu ushaka. Abantu ndi aha njye si n'umugabo wanjye siwe. Ngaho dukorera. Tangiye kuzana na makasi, zanye na makasi, zanye makasi, zanye makasi. Wowe ninde akubwiye kunzanira ibirara mu nzu? Ngaho tubabarire. Uzongera shyira hasi uwo mukasi wanjye. Ushaka kunjombesha imikasi yanjye? Ushaka kunjombesha imikasi yanjye? Ushaka kunjombesha imikasi yanjye? Yego wowe ndakwica. Boss, wambabarira. Wowe ndakwica kabiri kangahe wa mushenzi we? Kabiri kangahe unzanira mu nzu yanjye wa mukata? Kabiri kangahe, kabiri kangahe, kabiri kangahe wanyegera? Reka mbanze nkubwire turebe ibintu ukoze. Uzize icya mbere kuzana umuhungu babimbwiye ibyo umukobwa araje yigira nk'ikiragi nk'ikigori subuto buri kantu kose kitwa kari akawe kari hano.